Umva, ni kamatwi rero mutere story z'ukuntu narongowe n'umu diaspora. Ubundi nakundanye n'umusore, urumva? Duhuriye hehe? Kuri social media, urumva? Uwo muhungu rero dutangira kujya tuvugana, tukajya tuvugana kuri video call, tukavugana no kuri call nyine isanzwe hamwe na message. Gusa uko namubonaga nyine ku mafoto cyangwa kuri video call, nabonaga ari umusore mwiza. Mana we, sinzi uko nabikubwira. Nabonaga ari umusore mwiza bya hatari. Akanambwira ko rero ari umurokore, buri gihe uko twavuganaga ubundi yabanzaga kunsengera. Ni ukuri kw'Imana gutya. Iyo twabaga tugiye nko kuvugana kuri video call, yarambwiraga uti reka mbanze ngusengere. Agasenga gutya mureba kuri video call. Mana, sinakubwira ukuntu ubundi njye namubonaga. Nabonaga ari umuntu utandukanye. Ikindi noneho, yari umukire, yari afite kashi. Umva, zino zijejeta, yari afite ikintu bita amafaranga, ku buryo wumve ko yanguriye imodoka, ayingurira tutarabonana. Mbese yamaga byose nkeneye, amafaranga yo yari ayafite pe, yari ayafite. Buri weekend yanyohererezaga amafaranga, akambwira yuko yari yarabuze umuntu nyine aho umutima we biyumvanamo ku buryo bazajya bayasangira. Urumva ko icyitwa ifaranga nacyo yari agifite, kiyongera kuri bwa bwiza nari namubonanye. Umve ko ikirenze nyine, yubakiye no mu rugo inzu ya etaje ngo bayibemo. Ubu ba mama murabizi nyine, barimutse basigaba muri ya etaje bubakiwe n'umukwe wabo. Ubwo rero twarakundanye, turakomeza turakundana, ndagenda nanjye ndaryoha, bigera naho atanga inkwano, azitanga kuri telefone, akavugana no mu rugo, akabwira yuko ashaka umukobwa wabo, kandi ko nitumara kubana tuzahita twigira kwibera hanze muri Amerika. Urumva bama? Murumva, bitewe n'uko bari kuba mu nzu nziza ya etaje, barya neza, baravuze uti umugabo ni wowe, ntacyo bidutwaye, umukobwa wacu nyine twizeye yuko azaba abayeho neza naba ari kumwe nawe. Urumva, turakomeza turakundana, mva bigera naho nyine dutangira gupanga iby'ubukwe. Amaze gutanga inkwano tutarabonana amaso ku maso, ariko bitewe n'uko twavuganaga kenshi, nari maze kumumenya rwose na wanzi. Urumva, ariko hari ikintu ntajyaga nitaho kuri video call. Iyo twavugananaga ntabwo yajyaga nyiyereka wese, oya, twavuganaga yicaye gutya ndeba mu nyine face yonyine. Umva, yaje kuza rero bitewe n'ubukwe, ariko umve ngo nkimukubita amaso nkimubona, Mana we, naratangaye. Umva, nasanze nyine yaba indeshyo ye, yaba bya bituza bye nabonaga mu mafoto byose nta bihari. Umva, ikintu cyonyine nabonye ari icya nyacyo, ni umutwe. Umva, umutwe uramuruta nyine, afite umutwe munini. Mana we, naramurebye numva simwishimiye habe na gato, ariko nta yandi mahitamo nari mfite, kuko twahuye amaso ku maso gutya. Nk'uyu munsi buracya tujya mu murenge, umunsi ukurikiyeho tugahita dukora ubukwe. Yari iminsi ibiri ikurikiranye, mbese nabitekerejeho mbura icyo nkora. Ariko ndakubwiza ukuri we, uwo munsi aza nagiye kumureba ndi kumwe n'inshuti zanjye hamwe na musaza wanjye. Nyine turamujyana tumwereka hoteli abarimo. Tumaze kurenga aho ngaho kuri iyo hoteli, bose barambwiye uti umugabo wawe ni kuriya ameze ku mafoto ko atari ko twamubonaga. Nanjye barabibona ko nakonje. None urabizi abakobwa rero nabo ni abacantege, kugira inshuti ziguca intege nabyo ni ikindi kigeragezo. Barambwiye uti umva nkubwire, uyu mugabo wawe uwo muzatambukana muri iriya kanzu y'umweru, umugabo usumba koko. Uyu mugabo ni nyabaki, afite umutwe uramuruta nyine. Nabo batangira kunsha intege, barambwira uti twituzi ko ari bogari utari kubera ko afite ibiceri, wakemera ukabana nawe nyine ibintu nk'ibyo? Umva, byaranshanze nyine, ubyumve, byaranshanze. Uwo munsi iryo joro yari yaje, ndara nabi ndavuga Mana kuki koko urukundo rwo kuri interineti rubeshye? Ubundi nahise nemera ko biba byiza iyo ukunze umuntu wiboneye gutya,
mwahuye. Ariko bitekerezaho, ndavuga se abantu bose natumiye, ababyeyi banjye babahaye inkwano, babubakiye inzu, ndavuga ubundi ndabuhagarika byo biravugwa gute. Yaratanze inkwano icyo gihe aza, urumva na famiye ye yari yaje, gusa bo bari bagiye mu yindi nzu, ariko famiye ye nayo yari yaje, abavandimwe be, mama we, papa we, bose babahanze, bose bari baje. Nyine ntago ari haje umuryango munini cyane, ariko bari baje. Mana we, umva numva sindi proud ye, ariko ndareba ndavuga uti rero ntago aba bantu nabatenguha. Ababyeyi banjye bandakarira, amasare twishyuye, ibintu byose twishyuye, amafaranga agapfa ubusa. Ndavuga uti nta kundi, reka niyakire mbyakire, twarabyumvikanye. Bwarakeye. Bukeye rero twabyutse twitunganya kugira ngo tujye gusezerana, ibindi byose byari bitunganyije, iby'ubukwe byose byari biri kuri gahunda, twari twarabiteguye neza. Buriya iyo mufite amafaranga se, nta kintu na kimwe kibagora, byose byari biteguye neza gutya ku murongo. Nuko rero tujya mu murenge turasezerana, gusa na mama mubonye aho yaratunguwe, nyine wumve ngo abantu bose nari naramweretse baratunguwe. Na mama mubonye yarambwiye uti mugabo wawe nari nzi yuko ari muremure ari n'igisore, ndamubwira uti nanjye ni kuriya namubonye ariko nta kundi. Mama arambwira uti ariko nta kibazo, ni umuntu w'umugabo ntacyo bitwaye. Ababyeyi se ugira ngo babonye ifaranga, yego mana, niyaba ari ikimuga bakubwira yuko nta kibazo. Nanjye rero nabyishyizemo kandi koko ndabyakira, numva ntacyo bitwaye. Ubukwe bwarabaye bugenda neza, mbese bwari ubukwe bw'agatangaza. Ababyeyi banjye baranezerewe, bacinya akadiho, barabyina, ubukwe burarangira. Ubukwe rero burangiye kuri iryo joro ry'ubukwe. Uwo munsi mana yanjye habaye ikindi kintu gikomeye. Twari twakodesheje apartment nyine ntoya tuba turimo mu gihe cy'ukwezi, tukazabona guhita dusubira hanze. Ariko tugitaha tugeze mu rugo, mana yanjye habaye ikindi kintu gikomeye, twaratashye. Urumva, uve ngo twavuye mu bukwe, numva njye natangiye no kumwiyumva mu ku buryo twinjiye muri iyo nzu. Tukinjira gutya nahise ntangira kumusomagura pe, numvaga nyine byo kutamushima uko agaragara byari byarangiye. Ninjiye musomagura, urumva nari mfite nanone amatsiko yo kuryamana nawe, urumva, kuko nyine nari namaze kubyakira ko ari umugabo wanjye. Nari nikumbuye ibintu, nari nkumbuye ibintu kuko nabiherukaga kera, mana sinzi n'umwana kera rwose. Ubwo rero tukinjira naravuze uti katugenda nyirongorere byose, ni ntaribi pfa kuba ningira amahirwe ndasanga arongora neza nta bindi. Twinjiye mu nzu, ninjira musomagura, ndamusomagura gutya pe murya iminwa, turasomana turasomana, umva urumva amatsiko ni menshi, nahinze nashyushye, umva turasomana ndamukurubana, mujyana hehe mu cyumba, urumva. Ndengeye nahise mufata ikiganza mukurubana mujyana mu cyumba kugira twikorere nyine ibyacu. Namukurura nkabona umugabo ntari kuva hari, urumva. Umugabo aranyije arambwira uti sheri ugiye mu cyumba, ndaje. Mbona naranyiyatse, nigira mu cyumba mpita mbanza njya muri dushe ndakaraba, umva ndacyoza neza nawe urabyumva, niteguye ko kigiye kurongorwa, urumva. Ibindi byose nabyakiriye, nagize umunsi mwiza, nagiye nditunganya nyine iwana n'umugore ugiye kurongorwa, nkabigiye kurongorwa n'umugabo bwa mbere nyine aribwo bagiye kuryamana. Navuye muri dushe nje mu cyumba, uwo mugabo ntaraza. Nahise nyinyira isuwime nsubira hirya, unsanga yicaye muri saro, yicaye mu ntebe. Ndamubwira sheri kutazi, arambwira ngo sheri ntago turi burarane, genda uryame njye ndarara hano mu ntebe. Uti kandi ntibiguhangayikishe, nzakubwira impamvu ngo kandi uzanshimira. Utihangane ubyihangane, njya mu cyumba. Ndamubwira uti reka reka ntago bishoboka, urumva nabanje kugira ni blague. Ndamubwira ntago bishoboka, kuki se uri kujyana mu cyumba kandi nyine
ngukumbuye numvaga mfite umushyukwe sinakubeshye. Ndamukurubara, umugabo arantsimbira arambwira ngo ntago ndi buze ndaza kubwira impamvu ngo njye ninjye mu cyumba. Naramurebye mbona ko kari seriye. Nagiye mu cyumba mbitekerezaho ndavuga uti wenda afite umunaniro se ukabije, cyangwa wenda hari uburwayi afite runaka bwandura, akaba ari kugira ngo wenda mbe ndetse abanza akire. Nyine navuze utubwa mbwiye ngo nzamushimira nyuma bura hari impamvu ifatika. Naragenjya mu cyumba ndaryama, ariko nyine numva sindaye neza kuko nari ndara nyirari ry'imibonano itindi. Nyine ntago naraye mfumbaswe kandi urumva nari narongowe, rero ntago nabyishimye ariko narihanganye nkeka utuntu twinshi, ariko ndavuga uti ntarebe narabyihanganiye buracya. Urumva n'ubundi urabizi urugo rwabaye ibirori mu gitondo n'ubundi hakiri abantu, nuko urongera burira. Umaje kwira navuga umugabo arambwira uti ntago ndi burare mu cyumba, ndarara mu ntebe. Byarantunguye byatari, byarantunguye umve ngo nanibazaga ngiye ibintu biri kuba bikancanga, nkavuga se cyangwa ni umurozi wabo n'abarozi, hari imigenzo wenda arimo, wenda hari igihe runaka bafata kugira ngo babone kuryamana n'abagore babo. Ntaho gutonda umuryango ukize gutya ntiwamenya hari iyindi migenzo bakora. Ese nanone nkavuga se ko ari umurokore, nyine birancanga tu. Umve ngo icyumweru cyaragiye kirashira, umugabo neza neza atari yaza mu cyumba ngo andongore, kandi naramaje kuba umugore we. Agahora ambwira ngo azambwira impamvu ngo kandi nzamushimira. Icyumweru cyarashize yateramo icya kabiri. Wibuke tuzamara ukwezi tubone kujyana hanze. Icyumweru cya kabiri cyituyemo kwihangana byarananiye. Umunsi umwe hari nimugoroba, ubwo urumva ndabimenye, maze kubimenyera ko ari uguhita njya mu cyumba nkaryama. Naravuze uti uyu mugabo ngiye kumusanga mu ntebe. Urumva ku manywa twaririrwanaga, akajya mu cyumba akagira ate, ariko twaba tugiye kuryama agahita ajya mu ntebe akambwira uti genda nzakubwira impamvu. Noneho rimwe nigeze no kumubaza se hari imiti basi runaka uri gufata itakwemerera gutera akabariro ukaba ugira ngo bibanze birangire, akambwira uti wowe tuza uzasobanukirwa. Hashize ibyumweru bibiri ngiye kwihangana byarananiye, ndavuga uti ntago byavamo. Ubuse nararongowe birancanga, musanga mu ntebe ari nimugoroba mu masaa moya n'igice. Musanga mu ntebe ndamubwira uti ntabwo uyu munsi ibi bintu byawe ndi bubyemere, ntabwo ndi bwemere kwiraza. Agira ngo ni blaga, arambwira uti hoya wowe genda humura we nzagusobanurira. Narambwiye uti ntabwo ndi bugende. Aho ikintu nahise nkora uwo mwanya nahise ntangira kumutegura, ndavuga uti niba adashaka kuza mu cyumba noneho akaba adashaka no kumbwira impamvu, reka mutegure tubikorere hano mu ntebe. Umva umugabo ndatangira ndamusomagura. Noneho icyiza yari yambaye isengeri n'igikabutura, ndatangira ndamusoma ndamutegura ndamukarisa nyine buke buke ngo wenda nyine angirira irari noneho no kwihangana wenda bimunanire. Umva ndamusoma ndamumanuka ngera mu gatuza ahantu hose nyine, naje ndamubwira uti ndashaka kubipipi byawe nyine. Urumva arambwira ngo ntabwo byakunda. Ndamubwira se kubera iki bitakunda. Uwo mwanya nahise ntangira kumukora nyine ku bintu ngira ngo umanure ipantaro nkoremo. Umva uwo mwanya ahita nyitaza byatari, adashaka yuko mukora ku bintu ahita nyitaza ahita ajya hariya mu yindi ntebe. Arambwira uti ntago byakunda sheri, uti ntago byakunda ihangane habe no kuyibona. Sinzi uko isa, sinzi ngo bimeze bite, sindamubona yambaye ubusa. Ntuzise uyu mugabo ari kumpisha iki? Ibyo byarandenze, byarandenze nyoberwa ibyo ndimo. Ku manywa aba ari umuntu mwiza nta kindi kibazo, ariko twaba tugiye kuryama ntabwo bikunda. Ibyo byarandenze bitamubwira yuko uru rugo ntarushobora. Ndamubwira uti ngewe ngiye kwahukana mu gitondo
ntabwo uri bumbone muri uru rugo, ntabwo ngiye naguma muri ubu buzima. Ntimubwire ibyo kwahukana. Umugabo mbona arahangayitse byahatari, arambwira uti se ugiye kwahukana utabanje nibura numva impamvu. Ndamubwira kandi naraguteze amatwi ntuyimbwire. Umugabo yahise atuza arambwira uti ngaho nyegera hano mbwira impamvu. Naraje rwose mutega amatwi, nari mfite amatsiko menshi. Mwibuka bwashize ibyumweru bibiri tubanye. Naraje noneho ahita ambwira andi magambo. Mana noneho aransaza pe, neza aransaza. Ndavuga ute se ubundi uyu mugabo ni bwoko ki? Umugabo yarambwiye ngo ninshake, ngo yarambwiye ngo ni ikiremba. Gutya arambwira uti ndagira ngo ubyakire, byari byarangoye kubwira utari ko ndi ikiremba. Umutima warandiye, kwa kundi umutima ukubita kabisa ukumva uratenguwe. Umutima warandiye, ndamubwira ngo iki? Umva arambwira uti ninshaka umusore uzajya ndongora, ndetse ngo uwo musore nzashaka ukuntu tuzabyarana, ariko mbigira ibanga uwo musore ntazabimenye ko yanteye inda. Uwo mwana azitwa ko ari uwacu muri urwo rugo rwanjye n'uwo mugabo wanjye. Arambwira uti uwo musore niyo yaba ari umupfubuzi, amafaranga azajya nyaka ngo umugabo azajya yama. Uti nyine uyu arambwira uti genda ushake umugabo cyangwa umusore uzajya muryamana, ushake n'ukuntu agutera inda, niyo azajya nakwishyuza njye nzajya nguha amafaranga yabyo, ariko bigume ari ibanga ryanjye. Nawe ntihazagira undi muntu ubimenya, uzabona icyo ushaka, uzarya icyo ushaka, uzabona urukundo ukwiye. N'uwo mwana nzamukunda nk'uwanjye nawe, ubundi njye nawe twibanire mu nzu nk'umugabo n'umugore, ariko ntakurongora kuko ntabwo mbishoboye, nta nubwo yeguka. Niyo mpamvu ibi byose nibazaga ahantu nzabihera mbikubwira. Umva ibyo bintu akibimbwira numvishe nzengereye, no guhagarara byarananiye, byarananiye. Aramfata aransindagiza njyana mu cyumba, ngiye kubona mbona umugabo nawe atangiye gusuka amarira. Arambwira uti ndakwinginze umbabarire, ntabwo nifuje kukubabaza, nakabaye narabikubwiye mbere, ariko iyo mbikubwira mbere ntabwo wari bunyemerere yuko mbere umugore. Uti kandi nari nagukunze. Uti wenyemerera tubikore gutya bibanga ryanjye, nawe ntabwo nakubuza kubyara kubera gukeneye umwana, nta nubwo nakubuza gushaka umuntu muzajya muryamana kubera yuko njye ntabwo mbishoboye. Ibintu byaransajije, ubwonko burayaga, mbura icyo nkora. Umva mbura icyo nkora. Iryo joro nta nubwo nasinziriye. Saa 12 nafashe imyenda mikeya ndahukana njya mu rugo. Mu rugo bakajya bambaza se waje kudusura ngo tusige urugo ari bwo gikuru ubukwe. Nabwira uti nari mbakumbuye, ariko bakabibona ko mfite agahinda ko nshobora kuba narahukanye. Usabanga kongeraho puresha, barambwira uti buriya nutuza uzatubwira, buriya ababyeyi banjye ni abantu batagorana. Ejo hashize rero umugabo yansabye imbabazi, aranyinginga, arambwira uti ndakwinginze mugore nkunda, mbabarira ugaruke, narahemutse, ariko ibindi byose ushaka nzabyemera uretse kira cyonyine cyo kutakurongora. Aranyinginga pe, numva nanjye ngize impuhwe, ariko birangora pe, ubuzima bwanjye bwose koko nkazabaho nishyura abagabo ngo turyamane? Noneho ababyeyi nabo mva bari kunshyiraho presha ngo nimbabwire impamvu nahukanye. Inshuti zanjye bose bari kumbwira ngo nimbabwire impamvu nahukanye, ariko nanone mfite isoni pe, mfite isoni zo kuzicaza mama na papa nkababwira yuko uriya mugabo wanjye ari ikiremba. Mfite isoni zo kubibabwira. Bose bazavuga ngo iki? Ubu bazahita bavuga uti wa mukobwa wo ukunda ibintu biki n'ibiki n'ibiki, nimba numva nabyo ntari kubyumva ukuntu nzicaza ababyeyi nkabibabwira. Ubu ndi kwibaza icyo gukora, byancanze mana, ubu koko ndabigenza nte? Ku rundi ruhande umugabo ndi kumva mugiriye mu wenyine, nkumva twabana, ariko nkibaza ubuzima ngiye kubamo
ko twasezeranye ko tuzabana akaramata, nibaza ubwo buzima ngiye kubamo ndongorwa n'abandi basore nkumva nabyo ntago ndi kubyumva. Rero mbabarira ungire inama pe nk'inshuti yanjye, wumve ngo amafaranga yo si ikibuze, niyo nashaka abajama bameze bati ayo kwishyura ntitwayabura, ariko si ubwo buzima. Kandi wibuke yuko agira ngo ku kwezi kukirangira tuzahite twigira no hanze nyine, ku buryo nayibaze nyine sinzi uko nabikubwira. Iriya hanze se ho ubundi nzabona gute uwo muntu tuzajya turyamana hari ahanze? Rero mba numva bigoye pe, njye ndumva ntasubirayo, ubundi nkumva ntagenda, nabuze icyo mpitamo. Rero mbarumbwire, wowe wishyize mu mwanya wanjye, wowe wabigenza gute?